takizatuma abayuda badatabarwa bidaturutse kuri wowe ahubwo biturutse ku mana ihagarara ku ijambo yo fuse dufite imana ihindura amateka ngo bafata amasengesho amasengesho ni umutungo wimukanwa ikintu cyose kikunaniye uzagituma isengesho muvuge ngo amen ikintu cyose uri kubona kikunaniye uzagitume isengesho narababwiye ngo isengesho niyo nzira yonyine igera aho imana iri nta rwego umuntu ageraho ku buryo atakenera imana urwego rwose uriho ukeneye imana Mwami Mana yacu waraturinze uturinde umujinya wa Satani uturindira muri isi ishaje uraturinda ntitwava nubwo twahuye n'ibigeragezo Inzitane n'ibibazo byo mwisi Wagaragaje ukunesha kwawe Uraturinda nditwarwa Wagaragaje ukunesha kwawe Uraturinda nditwarwa ishimwe niryawe ishimwe niryawe ishimwe niryawe Yesu haleluya ishimwe niryawe ishimwe niryawe ishimwe niryawe Hallelujah. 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 Shimiye imana datwa twese yacinzira ngatambuka. Shimiye mwebwe mwese mwitabye umurariko w'Imana mukaza kumva iki Imana ibashakaho mwese mwese mbasabiye umugisha imana datwa twese nibaho umugisha. Sabiye umushumba umugisha kuba yantekerejeho akantumira imana imuha umugisha kandi kaze ampaye nange ndarimwifurije mu bwami bwo mwijuru amen hallelujah hallelujah nitwa nyirapasika Vestine ndi umubyeyi ufite umugabo n'abana bane ku izina ry'umwana nitwa mama baraka ndi umubyeyi ukijijwe barizwa muri ADPR ariko ibyo sibyo nirata igikuru ni Yesu wanyemeye haleluya reka mbasabe mwicare imana ibaho umugisha ndabakunda kandi nzakomeza kubakunda kuba ngarutse hano ni ikimenyetso cy'uko mbakunda hanyuma tugiye kuganira ijambo Imana ishise ku mutima iri jambo turarisanga mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana turasoma ibice bibiri hanyuma turasoma umurongo wa gatanu gusa twumve icyo Imana ishaka kuvuganira natwe mwiri jambo ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo umwanditsi ni Yohana ibice bibiri umurongo wa gatanu turasoma mu izina rya Yesu aravuze ngo nyinabwira abahereza ati icari bubabwire mu gikore amen reka twongere dusubiremo haravuze ngo nyina abwira abahereza ati ico ari bubabwire cyose mu gikore amen ndashimira Imana data
yeme gutanga umwana wayo Yesu akaza guhagarara aho tutari gushobora guhagarara. Muranyumvise? Ndavuze ngo ndashimira Imana data wa twese yemeye gutanga Yesu akaza agahagarara aho twebwe tutari gushobora guhagarara. Mfite ijambo Imana ishize ku mutima mbazaniye Imana yampaye ngo nzane rivuga ngo inkunga y'Imana izabandi zarangiye. Inkunga y'Imana izabantu zarangiye. Nta tantine, nta shangazi, nta muyomba, nta na onkle. Inkunga y'Imana iraboneka. Muyikomera amashi yo kabyara. Muririmbyi aherutse kuzura umwuka wera araririmba ngo uzikurinda mana waraturinze mu bihe bibi by'umubabaro nta shangazi nta tantine nta muyomba nta na onke yewe mana uzikurinda mana we mukoma amashi nayo numva mushire mu ipfundo turi imbere y'Imana yewe mana uzikurinda mana we nta tantine nta muyomba nta na onke nta mudoko nta muryango nta mafaranga uraturinda uzikurinda mana we nta masharimo mukoma amashi nae Imana inezerwe iri hano yewe Mana uzikurinda Mana we nije curanga ciranga ingoma neza ntabwo nkumva curanga neza yewe Mana we uzikurinda Mana we ariko di nije nawe niba ari uko tutarepetanye muri kumba nazi kuririmba we uziko no gutitiza mbizi nta shangazi nta tantine nta muyomba mu bihe bibi by'umubabaro Nyaruhengeri nasi katari kuncurangira neza nta shangazi nta muyomba nta mudoko nta na onke mu bihe bibi by'umubabaro yewe Mana uzikurinda Mana we nicyo urakoze ndagusabira umugisha bwa none n'ejo ndetse n'ijoro Mumubyinire azikurinda nta na onkle nta mafaranga mukode aratugurira aratishurira yewe Mana uzikurinda Mana we murekeraho murekeraho Yesu ashimwe. Nari mvuze ngo mbasaniye ijambo rivuga ngo inkunga y'Imana Isa abantu zarangiye igihugu hanze amaso umuryango inkunga y'Imana ntabwo iba yari yakaze igikuvuga ati urabona nyine mufite akazi keza nta kibazo uke vraiment so inkunga y'Imana ntabwo iba yari yakaze inkunga y'Imana izaruko izabantu zarangiye. Ndashimira Imana ifite inkunga iruti y'abantu.
Mvuge ngo amen. Mvuge ngo amen. Uwitwa Mordekayi ngo yigeze atuma kuri Esther. Aravuga ati amatangazo yamanitswe wayabonye. Esther ati nayabonye. Uko babivuze si wabyumvise. Esther ati nabyumvise. Wumvise ko twese baratwica bakatumara. Esther ati nabyumvise. None se biragenda bite? Esther ati ngewe surabona nakora iki? Kuko ni umuntu. Ariko Esther yibuka ko hirya y'amaboko ye hari amaboko y'Imana. Aravuga ngo nubwo ndi ibwami hari Imana yanteretse ibwami. Nubwo ndi ibwami hari Imana ivuganira abari ibwami. Mureke mbabwire akantu keza. Imana nimfasha bakantumira bakampa n'igiterane muri stade hariya stade Amahoro nzana akavuga aka kantu. Nta rwego umuntu ageraho ku buryo atakenera Imana. Aba perezida bateranye ba generali bateranye iri jambo nzarivuga. Nta rwego umuntu ageraho ku buryo atakenera Imana. Urwego rwose uriho ukeneye Imana. Nushaka ubufite ibimodoka bya rukururane. Urwego rwose uriho ukeneye Imana. Esther abwira Mordekayi ngo ntacyo nje nakora. Mordekayi amubwira ngo nubwo wakwicecekera nta kizatuma Abayuda badatabarwa bidaturutse kuri wowe ahubwo biturutse ku Mana ihagarara ku ijambo yavuze. Esther ati nanjye ndayibutse niyo yanyimitse. Mureke dusenge ngo bafata amasengesho. Igihe mperuka hano nababwiye ngo ete très une drabe fait grande sense. Dufite Imana ihindura amateka. Ngo bafata amasengesho. Amasengesho ni umutungo wimukanwa. Ikintu cyose kikunaniye uzagituma isengesho. Muvuge ngo amen. Ikintu cyose uri kubona kikunaniye uzagitume isengesho. Narababwiye ngo isengesho niyo nzira yonyine igera aho Imana iri. Ngo barasenga impapuro zari zanditswe zirahindurwa. Muvuge ngo amen. Muvuge ngo amen. Uwitwa Petero ari mu nzu y'imbohe. Herode yamukingiranye ngo yashize abasirikari 16 bo kumurinda. Abitorero nabo barasenga babwira Imana bati twebwe ntabwo twashobora kugera muri gereza ngo tumukureyo. Ariko aho inkunga yacigarukiye iyawe ihakomereze. Muvuge ngo amen. Ngo amasengesho basenze aragendagera ku Mana. Imana yohereza marayika muyikomera amashi yo kabyara. Kambabwira undi muntu wabonye inkunga y'Imana. Uwitwa Yosefu. Yosefu bibiri ivuze iki? Kubera ko se yamukundaga cyane ariko rata ngo Yosefu n'ubundi abahanga bavuga ko Yosefu ngo yari mico myiza bigatuma se amukunda ngo amuboheshereza amudodeshereza agakanzu. Aravuga ngo mwana wa nshingiye ko udakunda amafuti. Nshingiye ko bene so iyo bakoze ibya ubava mu kazi ukambwira binteye kugukunda ngo amudodeshereze agakanzu ariko ngo se akajya amukunda cyane kuko ngo yamubyaye ashaje. Nyina wa Yosefu byari byararangiye. Witwaga Rasheli ngo yari yarabaye ingumba. Abyaye Yosefu rero bituma ngo se amukunde cyane ariko ngo na Yosefu akaba inyangamugayo. Ndebera uwo muri kumwe umumbwire ngo uje urabe inyangamugayo ibindi byose Imana izabikora.
ndamukunda cyane bene se ngo bamugirira ishari baramwa ariko ngo sakamukunda umunsi umwe bene se ngo bagiye kuragira se wa Yosefu abwira Yosefu ati mwana we ikorera ibiryo ugemurire bene nyoko ngo yikorera ibiryo arabagemurira bibiri ifuze iki ngo bamubona aturutse kure bamwitegera kiri kure baravuga bati nguriya karosi araje papa wamukizaga ntawe bari kumwe bibagirwa ko nubwo se batari kumwe ariko hari inkunga y'Imana dukeneye inkunga y'Imana Imana ibaho ba data batari inkunga y'Imana ikubeshaho nta kazi ugira muri Kigali inkunga y'Imana ikubeshaho baravuze ngo uzagwa kugasi inkunga y'Imana iguterura mu cyaro ikakwicaza mu mugi inkunga y'Imana igukuramwe ubushwambagara ikakwambika umwambaro w'igiciro inkunga y'Imana haleluya ahiza abantu zarangiriye inkunga y'Imana hasite dodre ikora ibiruti by'inkunga z'abantu zakoze Yosefu ngo bamwitegera kiri kure kandi natwe hari ibitwitegeye havuze bati nubwa byaye ntabwo azaheka ariko Imana ituma batwita ninatuma babyara hari abakwitegeye kure bavuga bati nubwa ashatse ntabwo azabyara ariko dufite Imana itanga urubyaro hari abakwitegeye kure bavuga ngo ubwo abaye impfubyi ubuzima bwe burarangiye ariko ndakumenyesha ko inkunga y'Imana ihagurukijwe no kukugezaho Imana yashatse kukugeza hari abavuze bati nubwo yize ntazabona akazi ariko dufite Imana itanga akazi hari abavuze ngo ubwo akirukanweho azasaba uwo yindi ariko dufite Imana iturengera nta n'akazi tugira ngo agiye mu mujyi wa Kigali ngo azawandagariramo upfa kwirinda ibyaha gusa inkunga y'Imana izaza muvuge ngo amen Yosefu ngo baramwitega bamwitegera kiri kure habati nguriya karosi araje kandi papa we yasigaye mu rugo ariko nubwo papa yasigaye mu rugo Imana turi kumwe numugabo nange ndamwemera numugabo nange ndamwemera numugabo nange ndamwemera urekeraho Yosefu agiye kubageraho neza Yuda shira hejuru ati njewe nshingiye ko yajagara turega kuri papa ibiryo bye ndikumva ndabirya ruko manjije kumwica kuko ntamwishe sinashobora kubimira harabana nigwaga gusinzira ngo nuko twabyayera tuzabyara nabandi maze turebe tubusa jugunye mu rwobo bibiravuga ngo bicajwe no kurya aka kantu karanezezaga ngo bicajwe no kugira uti bicajwe no kugira uti abanyikiririje imani bahumugisha bicajwe no kugira uti uziko bicajwe no kurya tukabyara ahugeze nuko abanzi bawe bicajwe no kurya bicajwe no kurya ngo haza abashimayeri Ruben ati sinababwiye uwamukura maka mugurisha tukirira make ko nubundi papa atazabimenya ubicanejeje amaboko yajugunye Yosefu mu rwobo ni nayo yamukuyemo bamutayemo nta gaciro afite ariko bamukuramo afite agaciro ntabwo munyumvise we bamutayemo adafite agaciro ariko bamukuramo afite agaciro Yesu ashimwe icyo Imana yakuvuzeho ntabwo kizakurwaho n'ibyo abantu bakugambiriraho uzafata inoti ya bitanu nurangiza uyijugunye
imvura yigweho imvura nimara kuyigwaho uzahagarare hakurya uri kureba ya nota hiri kunyagirirwa umugenzi uzahanyura ya nota zahitaho ngo nuko yanyagiwe ubu si note iyi note ayifashe akagenda kayumutse ntabwo yagira agaciro ntabwo yagira agaciro ibikunyagira ibimaze iminsi bikwirukansa ntabwo bizagukura hagaciro imana agushizeho Yosefu bamujugunye nta gaciro ariko bamukuramo afite agaciro ngo baramugurisha kandi bamujugunye bazi ngo arapfuye bamukuramo bagiye kumugurisha abashimayeri nabo baragenda ngo bamugejeje muri Egiputa uwitwa Potifari ati ntabwo mwamumpa akambera umukozi wo mu rugo inzira zose wanyuzemo ntizizakuraho icyo Imana yakuvuzeho bakujugunya munsi y'urugo wakora ubuyede wacuruza mitiyu icyo Imana yakuvuzeho kiri hejuru y'ibyo byose uri kunyuramo uziko mutanyumvise di icyo Imana yakuvuzeho kiri hejuru y'ibyo byose uri kunyuramo ababyumvise muyikomera amashi Potifari ngo baramujanye mu rugo ngo amugeze mu rugo umugore wa Potifari ati uyu ni umukozi uzanye umugabo ati nta kibazo noneho muka Potifari ngo arebe Yosefu aramukunda nta rundi rukundo ahubwo niba hari ikintu giteye ubwoba Satani ari gutinya icyo uzabacu impamba kurwanya nuko akubona mwinyenyeri yo gutabarwa uziko mutanyumvise impamvu satana kurwanya uri hinyenyeri yo gutabarwa Yesu ashimwe ngo aramukunda naho nta rundi rukundo ahubwo arashaka kumwikira ejo heza Satani nta yindi mpamvu ari gutega imitego arashaka ngo ahindanye ico tuzabacu ariko turashimira Imana yafashe ico tuzabacu kagisha Satani Yesu ashimwe nta kindi giteye ubwoba Satani aratinya ico tuzabacu ariko ico tuzabacu Imana yaragifashira gihisha Satana arakabaka barakibura Yesu ashimwe Haleluya muka Potifari atangira kubengu kwa Yosefu kakwa kundi nawe Satana gutega abwira ati ukoze ibi nta kibazo ariko yamaze kumenya ko imbere yawe ari heza niyo mpamvu ari kugutega abakobwa akagutega abasore nuko azi ko imbere yawe ari heza akakubwira ati dore umwana uhiye dore umwana ukeye dore umwana sha ari gutinya ejo icu zaba ko nanjye ndi kubasetsa koko noneho atangira kubwira Yosefu ati hajya ninde wakubwiye ko uri umukozi wo mu rugo Yosefu ati data buja rwose twazanye ariko abimbwira kandi nanje niko mbizi cyane ko yanguze nabanguze na bene data umugore wa Potifari ati ngiye urukundo ngukunda ndashaka kutongera kwiyumvamo umukozi ahubwo nje ndashaka kuba sheri wanje Yosefu ati data buja ibyo muri inzu byose yarabinyemereye uretse wowe umugore wa Potifari atari ko mwe kuja muri aba bana ninjye ubikwibwiriye bugize amahirwe hano hakoze benshi kubera iki ntabibabwiye
Yosefu ati ni ukuri gushaka kwica icyo Imana yamvuzeho abo batambutse imbere yawe bose bashobora kuba ntanza bibitseho nje urashaka kwica ikiri muri nje kandi kiri muri nje kikurusha agaciro mugore Patifara tariko niba ngukunze weho wankunda ntabwo uri kureba ko ndi mwiza maze rero muri teoroje baravuga koko ngo uyu mugore yari mwiza uyu mugore ngo nawe yari yiyiziho ko ari mwiza uyu mugore yagiraga abaja iwe mu rugo babagore bashinzwe kumuhatira kumutekera abaja benshi noneho kubera ubwiza yari afite ngo yaratambukaga kuko nawe yari yiyiziho ubwiza ngo yari umwibone cyane yatambuka abagore bari kumuhatira ibirayi bakarangara barangara bakaba bari kase murayumvise yaba ari gukata salade akabararangaye guca akaba yikase intoki ubwo niba abagore bararangaraga abagabo byagendaga gute ariko Yosefu ngo afata icyo Imana yamuvuzeho akigeretse kuri uyu mugore asanga icyo Imana yavuze kirusha agaciro uyu mugore muri teoroje bavuga ko uyu mugore yitwaga Zoreka uyu mugore yitwaga Zoreka ngo niwe wa mbere wambaraga mini yambaraga ubusa uyu mugore Zoreka ngo kubera ubwiza ari yiyiziho yambaraga ubusa mu yandi magambo Zoreka ngo yambaye mini zikigezweho mbese niyo muraho noneho rero uyu Zoreka Yosefu ngo abonye iby'Imana yamuvuzeho arebye na Zoreka asanga iby'Imana yavuze kuri Yosefu birusha agaciro Zoreka ahita asuzugura Zoreka ashigikira icyo Imana yamuvuzeho ibishaka kukugusha mu mutego jufata icyo Imana yavuze ukigereke ku byo bari kugushukisha uzajya usanga icyo Imana yavuze kirusha cyane ayo mafaranga bagushukisha ngo bagukoreshe ibyaha uyu mugore wa Potifari ngo biramubabaza yigira inama yo guhimba ikinyoma ndagira ngo mbatangarize ko hari ikinyoma kiba gifite ibimenyetso uziko mutanyumvise hari ikinyoma kiba gifite ibimenyetso ariko ndashimira Imana nta gihe ikinyoma cigeze gitsinda ukuri ahubwo kuri gutsinda ikinyoma mukomere Imana yaca amashi ngo ashatse gufata Yosefu ku ngufu Yosefu aramwiyaka ngo amusigira umwitero we naringize ngo nkubwire ngo ibyatwatse umwitero ntabwo byatwatse ubugingo ntabwo munyumvise ibyakwatse umwitero ntabwo byakuyeho ubugingo reka birirwa bakuvuga ngo uri indaya bakurebere mu buzima urimo bavuga ibyo bashaka ariko ukwaka umwitero ntabwo akuraho ubugingo buhora ubugingo bufitwe n'ishora bazoreka bakora ku mwitero bikemera ariko ubugingo Imana iraburinze muyikomera amashiho kabyara hanyuma Potifari mu gutangwa asanga umugore yarize n'ibimwira byaje hari abantu bazi guhimba ikinyoma bagashiraho n'ibimenyetso ariko ndashimira Imana ifite ukuri kandi ikakugaragaza Yosefu baramufashe bamujyana muri gereza ngo agere muri gereza ngo afunganwa n'abagabo babiri umuhereza wa vino n'umuvuzi w'imitsima Imana yo kabyara ifite ubundi buryo ngo ituma aba bagabo bombi barota inzozi kandi inzozi zitandukanye umuhereza wa vino aratangira ati njye narose rwose narose umuzabibu Yosefu ati narose umuzabibu mbona ndi kukamo Yosefu atumva uko Imana ivuze weho nyuma y'iminsi itatu urabusubiye mu kazi nugera ibwami uzanyibuke
Nareka gukoma amashinka bibabwira kwinkunga y'Imana iruti y'abantu. Umuvuzi w'imitsima ati nanje nsobanurira na rose. Yosefu ati ngaho vuga. Nge na rose nikoreye imitsima mu cibo. Yosefu ati rekeraho. Mu minsi itatu weho baraguca igihanga barakimanika ku giti. Niko byagenze umuvuzi w'imitsima bamuciye igihanga barakimanika. Umuhereza wa vino asubira mu kazi. Ngo ageze mu kazi yibagirwa Yosefu. Imyaka ibiri irashira niko Bibiliya ivuga. Imyaka ibiri imaze gushira Imana ifite ubundi buryo. Ndebero muri kumwe umumbwire ngo humura haracara ubutabazi. Imana ifite ubundi buryo. Ngigera kuri Farawo na wararota. Farawo arose ngo inzozi zirabananira kuzisobanura. Farawo ahamagaza abakonikoni zirabananira ngo Farawo nawe ngo ahagarika umutima. Farawo igihe yahagaritse umutima umuhereza wa vino atariko ndibutse. Farawo ati wibutse iki? Hari muri gereza hari umuheburayo ufunzwe. Ntabwo gereza ikuraho icyo Imana yavuze. No muri gereza Imana yoherezamo amaso yayo igakuramo uwo yashatse gukuramo. Muvuge ngo amena. Hari ubuzima umaze mu iminsi ukingiranwe umeze nk'umuntu uri muri gereza. Ndagutangariza ku ijisho ry'Imana rirenze inzugi za gereza rikagera aho uri rikagusohora rikakugeza mu mugambi w'Imana. Muhereza wa vina tumva rero hari umuheburayo niwe wampanuriye byose ndimo. Buryo umuhanuzi yemerwa ariko ibyo yahanuye bisohoye. Wakwereka igitebo Imana igukuyeho wowe. Imana igukuyeho igitebo mu yandi magambo hari igisuzugurira umaranye igihe wikoreye Imana ikigukuyeho. Mwamwikiririza. Noneho Farawo ati ngaho genda umuzane. Farawo ni wuvuze. Farawo ni wugize ute? Umuhereza wa vino yaribagiwe ariko igihe yibukiye ni Farawo uvuze. Va ku bantu ngo barakwibagiwe. Iyi Imana ikwibutse ikwibutsa n'abakwibagiwe. Byagenze gute? Umuhereza wa vino yaraje abwira Farawo abwira Yosefu ati umwami arakudutumye. Yosefu byabaye ngombwa ko bamanza kumukarabya bamwogosha umusatsi bamwogosha neza bamusiga amavuta atarasanzwe yisiga kuko yaragiye kubonana n'umwami. Hari Imana izadukuraho igisuzuguriro. Hari Imana izadukuraho igisuzuguriro twebwe abakorera Imana. Hari Imana izadukuraho igisuzuguriro murekeraho. Ibyo Imana ikora biradutangaza nano abimenye uko biri murekeraho. Noneho Yosefu baramuzanye. Mbere yuko agera ku mwami byasabaga kuzamuka esikariye 70 kandi buri esikariye byasabaga kuba uzi indimi kuko bashyiraga abasekirite batandukanye. Nubwo ngo niba zari esikariye 70 byasabaga kuba uzi indimi 70 kandi Yosefu nta shuri na rimwe yize. Ariko turashimira Imana itanga ubwenge. Mureke mbabwire akantu karyoshe. Turashimira Imana yaduhaye umwuka wera. Umwuka wera atanga ubwenge. Ntabwo ubwenge buza n'umwuka. Ujanye Yosefu ati niko yoze. Yosefu ati karame. Warize. Yosefu ati itanga ubwenge niyo nizeye. Uzi ndimisi. Yosefu ati yamenye ntari n'abantu urusoro mu nda y'ababyeyi. Turazamutse izi esikariye muri esikariye ugomba kubuza ururimi rwawe. Yosefu atiri muri nje niyitanga indimi irusha agaciro indimi. Ntabwo indimi zirusha agaciro. Baratangiye
Ya mbere Yosefu ati wani Mujanya ati niko wizi chongereza Yosefu ati tangi byongereza Niyo niri Na ikomera mashyaka byara yogahe Eskari ya mirongo irindwi Yosefu arazivuga ngo agere imbere y'umwami umwami ati niko ni wowe ushoboye gusobanura inzozi umva kandi nakunde Yosefu Yosefu aravuga ngo iri muri nje niyo yashobora gusobanura inzozi umwami yarose abahanga bavuga ko icatumye Yosefu ashobora gusobanura inzozi nuko yafashe icubahira akacikuraho akagiha Imana Imana ikeneye abantu baraca bugufi yo igashirwa hejuru nico catumye ashobora gusobanura inzozi ubundi wowe uje uricecekera iri muri wowe izaje gusobanura reka kwisobanura iyo wisobanura isobanya ngo nange ngo murabana ngo uko ngo byatangiye guca uri kwisobanura iki icecekere iri muri wowe izasobanura naho wowe ni wisobanura uzisobanya Yosefu ngo asobanura inzozi Imana ishimwe aratangira abwira umwami atumva inzozi warose nukuri kuko umwami yaramubwiye nabonye inka zirindwi zinanutse mbona n'inka zirindwi zibyibushe mbona izinanutse zimize izibyibushe Yosefu ati ibyo birasobanura ko hagiye kuba imyaka irindwi y'inzara hagiye kubanza imyaka irindwi y'uburumbuke nyuma y'iyo myaka irindwi y'uburumbuke hazaza imyaka irindwi y'inzara umwami ati none bigende bite Yosefu ati birabasaba guhunika kandi mugashaka nawe aba yishakiye akazi umuntu w'umunyabwenge kandi wuzuye umwuka wera iyo avuga ufite lisansi bari gushaka abate umuntu w'umunyabwe kandi wuzuye iki umwuka aba yishakiye akazi umwami ati nshingiye ko ari wowe wasobanuye utaguha aka kazi yaba ari indangare wowe washoboye kumenya ibihishwe no gucunga ikigega wabishobora ngo umwami arabimwegurira Yosefu aba ministri w'intebe mukomere Imana yacu amasha ubuse muracafashwa igihe umuyobozi yampaye ndi kukijera neza kandi ndi kubitegereza nkabona namwe muracakomeje gushaka kurya Yesu ashimwe twari turi ku ijambo rivuga ngo inkunga y'Imana iza abandi zarangiye nuko turi kwihuta nzagaruka mbabwira ukuntu inzara yateye muri Egiputa bene se wa Yosefu baza guhaha bibiravuga ngo nuko arabamenya ariko bo ntibagira gute ntibamumenya icampa abanzi bawe ukabamenya ariko bo ntibakumenye ikomera amashi yokabyara uzi ko se wa Yosefu ngo yakoze ikiriyodi hari abantu badukorera ikiriyodi tukiriho ariko turashimira Imana ntabwo yemera ko aba bantu bapfa batarongera kutubonaho iremera bagakora ikiriyo ikabatiza kurama kugira ngo hirya y'ikiri bazatubone turi bazima se wa Yosefu ngo nawe yaraje naramubona bahurira Gosheni izo zari ingengo z'ingenzi amakuru arambe ni 45 noneho rero aha twasomye ni ubukwe bw'abayi Kana kandi ki ni nacyo kimenyetso ngo Yesu yakoze iwabo nico gitangaza Yesu yakoreye iwabo aha mu bukwe bw'Kana rero kigariraya ngo hari ubukwe nyina wa Yesu rero na warabutaha na Yesu nabigishwa be urumva iyo abantu batasha ubukwe bamwe bajanaga amafaranga abandi bakagenda bikoreye amafanta twebwiriya mu bukwe iri iwacu muri Nyabihu iyo habaye ubukwe niba watwereye fanta ubwo bacagamo kabiri fanta igira amacupa
makumyabiri nane niba watwere gomba kunywa 12 no watwere agafata mugiye kuvuga muti ko muri bisambo none iyo watwereye ubushera nibwo watwerera fanta nizu mbese buri wese anywa kuco yatwereye noneho rero abazanye ntwerera igaragara birumvikana bahawe agaciro ariko Yesu yari afite ntwerera itagaragara yari afite ntwerera itagaragara kandi itagaragara irusha agaciro izigaragara hanyuma rero ngo vini irashira imaze gushira nubwo Yesu yari mwubwo bukwe tibari baza agaciro ke ariko nyina Maria yaraza agaciro hari impamvu twihambira kuri Yesu twe nuko tuza agaciro dufitiye muranyumvise hari impamvu twihambira kuri Yesu umumara dufitiye twe turawuze nuko abantu batawubona twebwe abayagiriye neza vuga ngo twebwe twebwe abayahaye agaciro twarakambu twebwe abayahinduriye amazina uribuka ko Mariya mutwite Yosefu yashatse kumubenga rwihishwe muri karitsiye bati Mariya nawe yatwise bati yoze ntitwakubwiye wa mutipe we ntitwakubwiye uyu muniga witwa Yosefu ntitwari twaramubwiye Yosefu ngo yigira inama yo kumubenga rwihishwe Bibiliya ivuze iki nuko marayika w'umwami Imana abonekera Yosefu mu nzozi wagize ngo marayika w'umwami Imana ninde iyo ugiye mu isezerano rya kera marayika w'umwami Imana ni Yesu mvuga ngo Yesu yari ari mu nda ya Mariya aja no kumuvuga nira Moyani magam ubuzima bwose Kristo arimo aburinda gukorwa n'isoni habantu bise ngo mutere haleluya aramutwite kandi agiye no kumuvuganira ntabwo Yesu mwaba muri kumwe ngo usebe akubita ibyo kugusebya ugatambuka nta muntu usaba na Yesu nta muntu usaba na Yesu wamusaba na gutesi kandi akuraho igise Yesu aragenda abwira Yosefu ati niko wagasaza we Yosefu ati pereza ninde ukubwiye ngo ubenge Mariya Yosefu ati ni amagambo bavuze Yesu ati gira vuba inda twite ntabwo yakoze ibyaha ahubwo ninda y'umwuka wera Yesu ngo asobanura nyina ndashimira Yesu dusobanura neza aradusobanura hari abantu bazi ko Yesu yabasobanuye uribuka bwije agahindura amanywa uribuka imvura iguye akakubera umutaka uribuka bwa ngo birarangiye akakubera byose bavuze ngo uzasara Imana we ndagushimiye ko waturinze guseba turi mu cyariri yahirye iwacu turi za Nyamagabe turi za Nyamasheke turi mu Bugesera turi Kibungo turi Butare Imana yaturinze guseba muyikomere amashi yo kabya abantu bavuga ngo nubwo ababyaye ntabwo azabakuza barunaka n'ababyaye abana benshi none haturutse abantu nkatwe mukomera Imana yacu amashi yewe si tete grâce en trainen ya mubyumve ndafashijwe pe ndafashijwe Imana nzagukorera mpagaze nibiba ngombwa mfukame perutse kubwira abantu ndashaka gukorera Imana kayimara umubabaro abahanuzi b'ibinyoma bayitera haleluya wavuga ati uyu muntu niwe uburi kubwiriza
iyo turi kuganira sinashobora kuvuga ibintu nk'ibi ariko ndi kuvuga Yesu mba ndi kumva ari kundyohera besi ubu ndi kumva bwaca nkivuga Yesu Yesu tetedre iyo ndi kumuvuga simbuha nawe juha agaciro ibyo yakoze ntabwo uzigera umuhaga aho tugeze niwe amashuri menshi wize niwe makeya wize niwe wowe utarize akaba kubeshejeho niwe yatwambitse twambaye ubusa yaduhanaguye amarira abo kuyaturiza bagihari yasibije inzobo abazicukuye bagihari mu mukomera amashi yewe we kumva Yosef harega ngo nibwo yumviye umwuka we na Maria barabana muribuka Herode ashaka kwica Yesu marayika ngo w'umwana abonekera Yosef mu nzozi Yesu nagahinja agiye no kwigwanaho kuko bibiri iravuga ngo mbere na mbere jambo yahozeho kandi yahoranye n'Imana mu byaremwe byose nta kitararemwe nawe yewe reka tugarukiraho nuko rero nyina wa Yesu we yaraza agaciro Yesu afite ariko abo bari kumwe mu bukwe ntabwo bari bakamenya agaciro ka Yesu vino rero ngo zibazirashize abatwereye fanta bati niko nta zindi fanta zihari abatwereye ubushera bati niko tubura ubushera tubura n'ugwagwa ngo vino birabuze ngo haba kajagari haba kavuyo ariko ubukwe Yesu yicayemo atanga igisubizo kandi nta gihari kukubwe ni igisubizo Maria kuko yaraza agaciro Yesu afite aragenda aramwongora ati muhungwa tubigendanyemo dute bari gusakoza ariko njewe nziko urusha agaciro vino yashize dore buri wese ari kwango munsubiza yanje natwereye ariko bano bose niwe ho wababonera igisubizo nziko ufite igisubizo cya buri muntu wese uri mwubu bukwe Yesu ati kigeye cyanje kitari cyageranye nati mwana wa wamvuga ni uri munda ndakuzi hari impamvu tudatinya hari ibyo Imana yigeze idukorera nibyo bituma tudatinya ibyo itari yakora kuko ibyo yakoze byari biremeye kuruta ibyo itari yakora uyu mwuka duhumeka twawugura ngahe Satani ari kurira kubwira ngo uzakorwa n'isoni mu mujyi wa Kigali ko atashoboye kukwica suri kuvuka ubwo ari umugabo ko atakwisha uri kuvuka ko atafashe amaso singo yashira inyuma Mana abwiye Yeremiya ngo nakumenye ntarakurema hari igituma dukomera Mariya ati ndabizi igihe nticare cagera ariko ubwawe utegeka igihe ntabwo igihe kigutegeka Yesu agenda arabwira tumva we abambaye amakostime y'ibifungo igifungo kimwe abambaye za kuruwaze we yiyambariye ikanzu na rugabire tumva we abambaye amakostime ya shokora bati uri kuvuga iki wakana we Yesu ati ndavuze ngo muvoma amazi mwuzuze ziriya ntango bandi bataka kana na kahera bandi batuoni Yesu uwo ni wawundi Herode yigeze kumuhiga apfa Yesu atarapfa uyu ni we uri kubitegeka bose bahise bahina amapataro bambaye hajya za supresse nziza zitwa ngo perutse kuzambara ndi Dubai hajya ngo ni Air Force baratubwiye bati ni ukwambara supresse z'umweru ukambara n'amakoboyi narageye nirwa ndi kuzihiga nkabaza abantu nti hajya Air Force ni ibiki nizo nari nambaye ndabereka amafoto noneho abambaye Air Force bagahina batubwari wubivuze reka tubikore ngo barahina amapataro baragenda bavoma amazi ngo buzuze intango muzi ikintu Yesu yakoze
ngo yaravuze ngo ni mudahe mujanire umusangwa mukuru mugire mute mudahe abareba kubiboneka bate kwa dasenze yasenga iki siko we ubwo ari amasengesho ubwe na amasengesho abati ni mudahewe babaradaje bati ubwo turadata na senze nyina ati mudahe mujane kuko webwe na amasengesho ko twasomye ngo nyina arabwe ngo icari mubabwire mugire mute mugikore baba baradashe ajani umu sangwa mukuru bati nyakubahwa akira mugusoma ati yewe ati vino bayikuye mu hoteli ni Marioti ni miganone turi Dubai ngo twari turi muri hoteli yitwa niba ari Sheraton ngo ni Sheraton ariko mana we inkunga yawe izi z'abandi Sara ngiye nigeze mbona inkunga y'Imana nababwiye uko natekeye Imana ubugari ntago nabibabwiye nababwiye uko nimuye umurozi cyangwa mwari mwasibye hajya mushuna avuze ubuhe Imana iguha umugisha rata na kambabwira ukuntu natekeye Imana ubugari ariko se ubu ntibwijera cyangwa nzaga umwareka nkazagaruka ko bitanye muremure mbemereye ko nzagaruka amena noneho bajaniye umusangwa mukuru abarasomye ati muyikuye abandi baturiya uriya mwana umuki uriya ubona niwe ubikoze se ngo abantu barakangarana aravuga ati niko munzanire umukwe mukuru hano abandi babanzaga ibiryoshe bagaheruka ibibishe niko twari dusanzwe tubizi babanzaga ibiryoshe bigashira barangiza bakazana ibibishe kugira ngo abantu batahe none wowe wabanjije ibibishe uherutse ibiryoshe ntabwo ari umukwe mukuru wari ubikoze ahubwo ni Yesu utwara abatware mureke mbabwire impamvu yakoze ibi bintu ubundi turi mu isi duhura n'ibishaririye bikagenda biturusha umutima ariko hirya y'ubu buzima dufite ubundi buzima byashushanyaga ko mu isi nubwo tubabaye hirya yo kubabara tuzane zegwa mu yandi magambo ubuzima uri mw'ubu uyu munsi si ikibazo igikuru ni ubuzima tugiye kuzinjiramo mwakire neza ijambo ry'imana muhaguruke dusenge haguruka dusenge icyo yakoze muri ubu bukwe yashakaga kubereka ko muri iyi si duhura n'ibishaririye abantu birirwa bakubarira abagabo waba wambaye neza ngo nibo bamuguriye warya neza ngo ubundi si umutekamutwe ariko hirya y'ubu buzima batuvuga ibyo tutari byo hari Imana izasobanura ubuzima bwacu turiho tubabaye mbasa nihumure ko hirya y'ubu buzima hari ubundi buzima uri Imana yacu bwite natwe turi abana bawe tujya duhura n'ibitunaniza duhura n'ibidukakaza duhura n'ibitugoye ariko tunejejwe nuko hirya y'ubu buzima turimo hari ubundi buzima tugushimiye ko hirya y'ibisharira tugiye kwinjira mu buzima buryohereye hirya y'ibitunaniza hirya y'amarira twarize hirya yo gukubitwa ibipfunsi hirya yo kugirirwa nabi twakiriye ubundi buzima mwakira ubundi buzima mukomera Imana amashi mwakira ubundi buzima mukomera Imana amashi buri wese natera intambwe ava aho ahagaze tera intambwe uva aho uhagaze Mana irambwiye ngo dusize ubuzima bubi twinjiye mu buzima bw'umunezero dusize ubuzima bw'umubabaro dusize ubuzima bwo kuba impfubyi dusize ubuzima bwo gutuka dusize ubuzima bwo gucuruza bikanga twinjiye mu bundi buzima mwongere mukomere Imana yacu amashi
tugushimiye ubuzima bwiza twinjiyemo twongeye kugukomera amashi twongeye kukuvugiriza impundu ntituzakubona none n'iteka ryose amen.